Akantu k'imyaka 40. Sha, ubu ntufite nka 50, ushaka. Ariko se buretse, reka twumvikane, reka twumvikane, reka abanyerondo bivangure n'ibisambo, urumva? Reka havuge umwe. Mugende nyine. Buretse itonde, buretse itonde. Mwabisambo. Ariko basabye. Cyangwa wagize ngo Kuri nacecetse. kuvugira murumuna wawe. Oya, ntabwo ngera. Uzishima ariko bakubita amapingu. Uzishima kumuvugira. Reka twumvikane, wabanje ukamwumva, ko wasanga ako gakobwa kaba ari nako kagize gute kamwibambazaho kuri murumuna wanjye, nawe ko muzi ko abashyushye. Umugabo wawe. Yeah. Banze mu. Dusangira uri inshuti yanjye. None se wabanza ukamwumva? Niba utangiye. Ubundi byagenze bite? Ese ko Umukobwa aba n'umwototera gute ubundi? Uriya mukobwa urabizi, wowe musaza, bamwita Lisa. Ejo bundi, dore igihe wowe Berize, igihe wavugaga ngo ugiye mu kazi, ngo sige ndi gukora ibintu byose hano mu rugo, nagiye kumva ku rupangu numva umuntu arakomanze. Umugore wanjye ntukajya umuvuga mu izina, urumva? Aka kanya se urankunze? Komeza. Noneho.